Yesu we, sitasiyo irahiye, sitasiyo irahiye, sitasiyo irahiye, abantu hahiriyemo abantu babiri. Ni babiri. Ayaya, ni inkuru ibabaje, ni inkuru ibabaje, ni inkuru ibabaje kuri wowe ubashije gufungura iyi vidiyo. Aha rero turi mu karere ka Rusizi, mu murenge wa Mururu, ahazwi nko kuri Meru Karangiro cyangwa se kuri sitasiyo esansi ya Karangiro. Ahangaha rero ubwo twari duhari, hari mu isaha ya nijoro, ubwo hari mu ma saa 4 za nijoro, ngira ngo niba ntari kwibeshya amasaha, hari mu ma saa 4 za nijoro, ubwo igice kimwe cyangwa se gaze cyangwa se esanse yari iri mu gice kimwe cy'iyi nyubako yazaga guteza ingaruka cyangwa se yazaga guteza inkongi y'umuriro. Mu by'ukuri rero twavuga ko ni sitasiyo yahiye, ariko nanone ntabwo twavuga ko ari sitasiyo yose, kuko ni igice kimwe mu by'ukuri cyari kibitswemo esanse, kuko ahangaha kuri iyi sitasiyo bari mu mirimo cyangwa se mu bikorwa byo kwagura cyangwa se byo kuvugurura iyi sitasiyo. Ni muri ubwo buryo rero haje kubamo kubikwa esanse mu gice kimwe cy'inzu bigiye bitandukanye. Iyo esanse rero yaje guteza impanuka, hari mu ma saa 4 za nijoro. Kurikira ino nkuru. Ubwo rero iyi mpanuka yabaga, reka tubabwire yuko mu by'ukuri bitarangiriye aho, bitarangiye ari ugushya gusa, ahubwo uretse guhomba ibikorwa remezo cyangwa se iyi sitasiyo, uretse guhomba Abanyarwanda cyangwa se n'igihugu cy'u Rwanda, duhombye abantu babiri, abantu babiri barimo umumama tutaramenya amazina yiwe, ndetse n'umugabo tuza no kuza kongera kubabwira cyangwa se kubaha amakuru yabo, amazina yabo ndetse n'aho bavuka. Mu by'ukuri rero birababaje. Reka mbere na mbere twihanganishe imiryango yabuze ababo bahiriye muri iyi sitasiyo, ariko kandi nanone dusigaye tujye tumenya cyangwa se twige uburyo bwo kwirinda, uburyo dushobora kwirinda inkongi nk'izi z'umuriro, impanuka zitateganyijwe. Ngaho rero niba ukunda Caguwa Nzuri, kora subscribe, like, share na comment, sharing iyi video ndetse usharinge n'iki kiganiro kugira ngo kigere kuri buri umwe wese. Tujye twirinda mbere na mbere, ariko nanone igikomeye cyane twihanganisha imiryango yabuze ababo, kandi Imana ibakire mu babo, mu bayo, kuko nta kibi bari bateje.